Ok, turabashuhuje nk'ibisanzwe kuri Nema TV Show. Umunsi turi kumwe na Nema, noneho ngaje kutubwira uburyo ki ushobora kuba wahuramo n'umukunzi wawe, cyangwa se mushobora kuba mwakora imibonano ariko abantu bari hanze bakabumva. Ese nawe utegereje kumva icyo kintu, ukuntu icyo bintu ushobora kugikora abantu bose bakaba babyumva? Niba watangira utubwira noneho. Gukora nyine imibonano no hanze bakabyumva, biba ari ibyishimo by'umugore. Yego. Ngo ariko hari ukuntu nyine hari abagabo b'abahanga cyangwa se abagore b'abahanga bashobora kubikora, umugabo ashobora kubikoramo akaba nyine yakivuza neza, cyangwa se ukuntu kikanihamagarira. Kikanihamagarira, cyangwa se ukuntu umugore nawe ashobora kuba yaguha neza, umugore bikavuga ari we ubishatse cyangwa se ubigizemo uruhare. Ariko nanone uruhare rwinshi runini ruba rwaturutse ku mugabo. Shyiraho mikoro neza, wongera ijwi. Iriho ntari. Kugira ngo nyine babikore, umugore abikore neza, biba byaturutse ku ukuntu umugabo yamuteguye. Biba byaturutse ukuntu umugabo yamuteguye. Nka gute yatangira? Wenda utangira utubwira ukuntu ugomba kuba yamutegura. Ugomba gutegura umugore wawe nyine, ukamukarisa, ukamuha keya, ukamuganiriza, mukagera ku ngingo, undi mukajya mu buriri. Mwagera mu buriri rero mugatangira igikorwa nyine, ugatangira gake gake, ukora gake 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 nyine, ugatangira ukinjiza umutwe wayo, ukakuramo, ukongera ukinjizamo nyine umutwe gusa ariko yose utayishyiramo, warangiza nyine ugakunguta nyine gake gake nyine, hahandi nyine umugore, ubundi umugore iyo atangiye kwitakishwa nyine kwa kundi kw'abagore cyangwa se abakobwa, wowe nyine uhita wumva nyine nawe urushaho kugenda muri mood to. Yego. Hanyuma se buriya nko kuba byavuga abantu bose bakaba babyumva, buriya ubu wowe uba ubona nta kintu bihindura ku bagabo, bihindura ku mugabo? Oya rega, hari abagabo babikunda, hari n'abagabo badakunda urusaku. Ntabwo abagabo bose bakunda ibintu bimwe, nk'uko abagabo bose badakunda posture zimwe. Okay, noneho ariko watubwira buryo ki, watubwira posture nziza buri mugabo wese agomba gukoresha, nk'ebyiri, kugira ngo ashimishe umugore we mu gihe cy'imibonano? Biterwa n'izo umugore akunda. Ese ubaye ufite umugore ukunda kugarama cyangwa agakunda n'ak'inyuma, wagize ngo uri umugabo hari ikindi wahinduraho? Ushobora kumuzaniraho izindi, umugore akagira ngo wenda uba wamuciye inyuma, ukajya kubikura nk'ahandi hanze. Kimwe n'uko hari abagabo bitinya, bakanga no kugira n'ikintu na kimwe bereka abagore babo. Okay, cyane cyane nko muri izo ebyiri utubwiye, ubona abagore benshi cyangwa se ubona umugore nyine akunda iyihe posture muri izo ebyiri ubashije kuba Abagore watubwira? benshi baragarama, ibyo ni of course. Yego. Ariko buriya Kandi izindi posture zo zagiye ziza nyuma, ni ubwenge Abanyarwanda bakuye ku ruhande. Ariko buriya kandi ubwo buriya posture y'ak'inyuma wasanga arimo akantu karyoha cyangwa se kameze neza, ariko buriya abantu wenda batazi. Ibyo ntabwo mbizi. Usanga ko abagore benshi hari abakunda ak'inyuma, hari n'abatagakunda. Rero ntabwo wajya guhamiriza Abanyarwanda ibintu byose kandi wowe uba utabizi neza. Hanyuma se buriya uburyo nk'ubu nk'uri kunyaza umugore, uburyo wenda nk'uri kunyaza umugore, buriya hari ukuntu umugore yumva biri kuvuga, cyangwa ni umugabo wumva ubyumva wenyine? Oya, bose barabyumva. Hanyuma se buriya iyo uri kubyumva, uba iyo umugabo ari kunyaza umugore, buriya umugore aba yumva ari ibintu bibi cyangwa ari byiza? Si ubwo nkumva wowe umuntu yagukiza uburwayi kumva ko ari bibi? Biba ari byiza pe. None se buriya ni uburwayi? None se uzagenda urongora umukobwa ntumunyaze, cyangwa se urongore nk'ikimama ntukinyaze, wumve ko atagenda akuvuma avuga ko uri imbwa. Nuriya ni ukubera iki kandi se atariho kandi muba mwabikoze? None se ko iyo muganga agiye kuvura indwara mu mubiri, nako iyo agiye gusuzuma indwara mu mubiri, ntabwo asuzuma amaraso gusa, asuzuma n'inkari. Ubwo bivuze ngo buri mugabo wese agomba kunyaza umugore we, niyo waba utabizi ukabimenya. Ugomba kubyiga. Ubwo bivuze ngo igihe wenda nubona umugore wawe aguca inyuma, cyangwa wumva bavuga ngo aguca inyuma, jya umenya ko nyine ubwo utamunyaza ute. Oya, ntabwo umugore wawe cyangwa umugabo wawe aguca inyuma bitewe n'uko utamunyaza. Erega hari n'ababa bafite izo ngeso zo gucana inyuma. Okay, none se Nema, ya noneho tugiye kuganira, ese wigeze ubana na wigeze ujya ahantu ukumva bari kubikora bikaba byavuga, cyangwa nawe ntago urabyumva? Yego, Mana yanjye. Hamwe se cyangwa ahandi? Reka reka, ni henshi cyane. Urabikora ubundi barabikora, ubundi bikavuga da, uruze kutajya kubabwira ngo muri kunsakuriza. Nese ubwo babikoze bikavuga, ntago ujya ubishaka, ntago wabishaka? Rega ibyo biva mu mutwe. Mbese ubu urajya gushaka ibintu kandi ntari kumwe n'umugabo uri bubinkorere? Ariko ngo ushobora kubyumva gutyo, ngo nawe bigahita bikuzamo. Ibyo bikora abantu badafite ubwenge, ntabwo ibyo bintu bibaho. Nese ubwo ni urugero, ubishatse kandi utari kumwe n'umugabo wabigenza ute? Oya, njye ntabwo njya nshaka ibintu ntari kumwe n'umugabo wanjye. Oya nyine, nta nubwo ujya ubitekereza se? Oya. Se ubwo ntabwo tubeshye we? Ntabwo mbabeshye, njyewe nyine ni njyewe ku giti cyanjye. Wenda hari abandi bagore cyangwa abakobwa bo babifata bakabitekereza, bakanafotora ingano y'abagabo babo, y'inkoresha y'abagabo babo ukuntu ingana, bikavamo ubwo burwayi bwo kwikinisha. Kandi rwose ntabwo ari byiza pe. None se buriya wenda ntabwo ushobora kuba wabishaka, ariko ukabura umuntu ubigukemurira, ukaba wabyikorera wowe ukirangiza? Ku giti cyanjye ntabwo byakunda, kuko naba ngiye kuzura uburwayi. Ubu havamo ubuhe burwayi se? Neza, ntabwo uzi ko kwikinisha ari uburwayi? Ubuhe Kandi burwayi? kwikinisha havamo uburwayi bwinshi. Havamo uburwayi bwo kurwara ibibyimba mu nda, hakavamo ama infection, kuko iyo wikinishije urangiriza nyine mo imbere, ntabwo bisohoka. Urumva, hakavamo nyine hagenda hakavamo inoza yo kwibagirwa, akantu kose ukagenda wibagirwa gake gake. Urumva, njye rero ibyo ntabwo nabijyamo. Okay, niyihe nama wagira, ushobora kugira umuntu wese wumva ko yikinisha cyangwa se akora icyo kintu, yaba umukobwa cyangwa umugore cyangwa umugabo cyangwa umusore? Sha, njye inama nabagira ni iyo kubireka, kuko nta nyungu ibirimo. Wowe nyine wabikora wumva biryoshye, nta kibazo pe. Ariko nta buryohe nabonye. Uburyohe bukurura uburwayi, ubwo ngibyo byamara iki? Ntabwo. Okay.